Ni isaha bagira inteko y'abamarayika bo mu ijuru. Ibyo byegera by'Imana ngaho nibisabagire, maze ubutsinzi bw'Umwami w'ikirangirire buvugirizwa impanda z'ubucungurambaga. Isi yose nayo nihimbarwe, kuko yakeshejwe n'imuri zitabarika zibengerana. Ubwo yatatswe uburanga n'Umwami uhoraho iteka, niyiyumvemo ko ntawe igihuriye n'umwijima wari uyibundikiye. N'umubyeyi wacu Kiliziya niyishime, kuko ibengerana urumuri rw'agatangaza, maze amajwi ahanitse y'imiryango yihirangire muri iyi ngoro ubwayo. Nicyo gitumye mbasaba namwe bavandimwe b'inkoramutima, mwakoranyijwe no guhimbaza umucyo w'agatangaza dukesha urumuri rutagatifu, ngo mwifatanye nanjye kwambaza impuhwe z'Imana ishobora byose, kugira ngo ubwo yishakiye kunshyira mu mubare w'abadiyakoni, nubwo ntari mbikwiye rwose, insakaze mu mucyo dukesha urumuri rwayo, maze nshobore kwamamaza binoze ibisingizo by'iri tara. Nyagasani Yezu nabane namwe, nawe kandi muhorane. Imitima yanyu nihugukire iby'ijuru, tuyerekeje kuri Nyagasani. Dushimire Nyagasani Imana yacu. Birakwiye kandi biratunganye. Ni koko birakwiye kandi biratunganye, urukundo rw'umutima wacu wose, kimwe n'ubuyoboke bw'amajwi yacu, byamamaza Imana datitagaragara, kandi ishobora byose, n'Umwana wayo w'ikinege Yezu. wacu, we watwishyuriye kwa Se Uhoraho umwenda wa Adamu, agahanaguza amaraso ye matagatifu bwa bucibwe buturuka ku cyaha cy'inkomoko. Ngibi rero ibirori bya Pasika bitambirwamo ya ntama nyakuri, maze amaraso yayo agatagatifuza ingo z'abayoboke bawe. Ngiri rya joro wagobotse mu bwa mbere abakurambere bacu, abana ba Israheli, ukabavana mu Misiri, ukabambutsa inyanja y'umutuku, uhabashakiye inzira yumutse. Muri iri joro rero niho umwijima w'ibyaha watamuruwe n'icyezezi cy'inkingi y'urumuri. Iri joro ni iry'ubu ngubu rikomorera ingabire bemera Kristu ku isi hose, bitandukanyije n'ingeso mbi z'isi n'umwijima w'ibyaha, maze rikababumbira mu butungane. Iri joro niryo Kristu yazutsemo ava ikuzimu ari umutsinzi, amaze gucagagura ingoyi z'urupfu. Koko rero kuvuka ntacyo biba byaratumariye iyo tutagira amahirwe yo gucungurwa. Mbega imbabazi z'urukundo dukunda ngo zirabagatangaza! Mbega urukundo rutagira urugero, rugeza naho utanga umwana wawe ngo acungure abacakara. Mbega cyaha cy'Adamu bangombwa, wowe wagombye guhanagurwa n'urupfu rwa Kristu. Mbega icyaha gihire cyo cyagombye guhagurutsa umucunguzi nk'uwo kandi wagatangaza. Mbega ijoro rihire by'ukuri koko! Ryo ryashoboye kumenya igihe n'isaha. Kristu yazutse wakava mu bapfuye. Iri joro niryo ryanditsweho ngo ijoro rizamurika nk'amanywa, ijoro rizambera urumuri mu byishimo byanjye. Ubutungane rero bw'iri joro buhashya ubugizi bwa nabi, bukuhagira ibicumuro, bugasubiza ubuziranenge abacumuye, ugasubiza ibyishimo abafite agahinda, bugatsemba inzangano, bugatera ubwumvikane, bukagusha ubukana bw'ingoma zose z'isi. Nuko rero Dawe Nyir'ubutagatifu, ugirira ubuntu tugukesha muri iri joro, maze wakirire ituro rigusingiza Kiliziya ntagatifu iguhereje kuri uyu mugoroba. Ibigirishije abagaragu bawe, rikaba rishushanywa n'iri tara ryakozwe mu bishashara by'inzuki. Ndetse tuzi icyo iyi nkingi y'umuriro ivuga, niyo muriro waka ushashagira kubaha Imana. Nubwo urwo rumuri rushobora gukongezwaho na benshi, ntabwo rwigera rugabanurwa, ni muri barukongejeho. Koko ruhora rushyiditswe n'umushongi w'ibishashara, inzuki zagombye gutara kure, maze umunsi umwe bibyara umubumbe w'iri tara ry'agatangaza. Mbega iri joro ngo riraba rihire koko! Muri ryo ibyo mu ijuru n'ibyo ku isi byahoberanye, abantu n'Imana bunga ubumwe. Turagusaba rero Nyagasani, ngo iri tara rya Pasika ryeguriwe kubaha izina ryawe, ryeyura umwijima w'iri joro, kandi rigumya kwakirana ubudahwema. Uryakireho umubavu uhumura neza, maze urumuri rwaryo rwibumbire hamwe n'urw'inyenyeri zo mw'ijuru, inyenyeri yo mu rukerera. Udashyikirana. Ndavuga nanone ya nyenyeri yakirana iteka ntizime, ari we Yezu Kristu, umwana wawe wazutse akava ikuzimu, akereye kumurikira imbaga ya muntu, we ubaho agategeka iteka ryose.